nanywaga inzoga icyo gihonono ntangira no gukorera amafaranga. Urumva icyo gihe twari mu ntsinzi, twatangaga intsinzi, twari twibereye mu bagabo, mu basirikari, tuvuga tuti basaza bacu nimwe mwaturokoye muze umubwira uti rwose. Uwo munsi rero ndaryama nka saa tanu ijwi rivugira mu gikuta rirahamagara ngo yewe nyiraguhirwa we ndashiduka shidutse mbaza mama na barumuna banjye ntese umuntu umpamagaye muramwumvishe batebwo wanyweye genda ariko Imana iguhamagara uri wenyine ivuga ijwi ryayo ukaryumva uri wenyine niyo waba uri mu bandi bantu benshi niyo waba uryamanye n'abantu benshi niyo waba ugendana n'abantu benshi mu modoka iyi Imana ivuze wowe wumva ijwi ryayo wenyine naratungutse abanyamwuka bati kwa jina na Yesu zote binite mu izina rya Yesu abadayimoni bashye satani utsindwe kuko bari babizi ko ndimo shitani ntabwo nabarenganya bene data nukuri inshuti z'umusaraba ntabwo nari kubarenganya bavugaga ibyo babonye kuko bari babizi ko ndwana baravugaga bati noneho uyu mugore aje kudukubitana no mu rusengero nyuma rero nari umukobwa w'amahane witwara nk'abagabo witwara navuga reka mbivuge gutyo nari nk'igishega nari igishegabo niko babyita mu kinyarwanda cyiza nari igishegabo hanyuma tuza kwimuka ahantu twari twarabaye twabaga kubera aho jenoside yadusanze tujya gutura mu mujyi w'iwacu ikamembe ngeze ikamembe noneho nyine njya ku isoko tuzanye nanone n'abakozi b'Imana inshuti z'umusaraba twatumiye kugira ngo batugezeho ibintu bitandukanye ijambo ry'Imana ubuhamya indirimbo ndibaza ko turi mu cyanya cy'ubwatsi bwa Yesu iby'umwuka wera ari buduhe n'ibyo turi bubagaburire uyu munsi muri kumwe na evangelisti Tesire Beatrice ndetse nabazaniye umushyitsi umutumirwa w'ijambo ry'Imana uyu munsi ndumva muri buze kungurira koko nkoze ibintu bidasanzwe hari abamama bakunda ubuhamya uyu munsi murafashwa cyane mwari mumenyereye ubwanjye kuri Mass Forum Ministry na Nadine noneho uyu munsi twakoze agashya turifuza guteza imbere ubwami bw'Imana mu by'Imana yadukoreye bitandukanye gihewe narahamagaye kuvuga ubutumwa uyu nawe ni umukozi w'Imana n'umuvuga butumwa haraho Imana imunyujije uyu munsi rero ndabararitse mwese abari mu Rwanda mudukurikirana abari hanze y'u Rwanda ndabizi ko hari benshi badukurikira ikaze rero na karibu mubashe kumva umukozi w'Imana ngiye gusenga Imana tumwakira arabibwira amazina ye arababwira itorero rye arababwira umuhamagara afite ntaza kumuvugira ibintu reka dusenga Imana data mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi n'ubudahangarwa turagushimiye Uwiteka Imana we waduhaye Yesu Kristo mwami tugushimiye ko yaducunguye tukaba turi hano nk'abagabo bo kumuhamya kuri uyu mugoroba hanyuma n'umutumirwa umushyitsi mu cyubahiro cye uko namutumiye kugira ngo aze kutugezaho ubuhamya ndetse n'ijambo ry'Imana mwami Imana twebwe twese umwuka wera tubeho kandi icyubahiro cy'Imana kitugote ngwino ubane natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen karibu mumanje hanyuma usuhuze wivuga amazina uwe neza cyane ko gutega amatwi ndagushimiye cyane Imana iguhe umugisha ndabasohoje mu izina rya Yesu nitwa Ange cyangwa Angela bakunda kunyita mama Karabo ndi umuvuga butumwa ndi umumama ufite abana bane n'umwuzukuru umva rero urumva rero rwose ndakazi niko bajya bavuga ndashimira Imana haleluya byose biva mu gusenga byose biva ko Imana iba yaradutoye ikadutoranya ikadukura mu magana menshi y'abanyabyaha ikadukura mu isayo ikadukura mu byaha by'uburyo butandukanye yarangiza ikatweza ikaduha gakiza ikaduhindura abakozi bayo nta hantu na hamwe Imana itakura umuntu nta naho itamugeza nje kubwira abantu
kuko nta hantu Imana itakura umuntu, nta hantu habi Imana itagukura, nta n'ahantu heza Imana itakugeza. Kandi mbabwira ngo Imana ni urukundo, Imana ni ibyishimo, Imana ni amahoro yacu, ni umukozi w'umuhanga, ni umubyeyi mwiza, ni umushumba mwiza uragira intama ntatakaze n'imwe. Niyazimiye akajya kuyishaka, akayishaka niyo yaba yagiye mu bihanamanga, akemera akajyayo, akayikurayo, akayishyira ku bitugu, akayigarura mu rugori. Rero ntimugire ubwoba, Yesu arahari kandi aradukunda, Yesu aragukunda, Imana iguha umugisha. Hanyuma nkunda kuvuga ijambo ry'Imana, nkunda gusenga, ndi umunyamasengesho, ndi umwinginzi, nibyo byakuze cyane, nibyo nisanzemo, n'ubutumwa ndabuvuga, n'ibindi umwami Yesu ankoresheje no gusengera abarwayi no guhanura no n'ibindi byinshi za mpano nyinshi z'umwuka wera. Ariko cyane cyane nkunda gusenga cyane kurusha ibindi. Nkunda gusenga, nkunda kwinginga, nkunda kuba ku karago, muri make ndi inshuti ya karago, kandi mbikuramo amahoro, mbikuramo umutekano, muri ibyo ngibyo ndarya, mba mfite amahoro y'umutima cyane cyane, umuryango wanjye ubunezerewe, kubera ko amasengesho azana umunezero. Yesu abahe umugisha. Reka rero wenda twifashishije ijambo mbere y'uko ntanga ubuhamya bw'aho Imana yankuye, reka mbabwire icyo gusenga bimarira aho nabikuye. Ijambo ngenderaho nsenga ni igitabo cya Yakobo, ngira ngo ni igice cya gatanu, igice cya gatanu ku murongo waho wa 16. Ni wo murongo nasomye mpita numva ko gusenga ari inshingano za buri wese kandi ni itegeko ry'Imana. Haleluya. Iri jambo riravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. Reka tuvuge kuri uwo murongo ho gatoya cyane. Nuvuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Bivuga ngo hari igihe usenga utari umukiranutsi, icyo gihe ntacyo bikuzanira. Bivuga ngo hari igihe usenga uri n'umukiranutsi ariko ntusengane umwete, icyo gihe nabwo ubibonamo umumaro mukeya cyangwa rimwe na rimwe ntunakugereho. Iri jambo riravuze ngo mwaturirane ibyaha byanyu, bivuga ngo musubire inyuma murebe abo mwakoreye amakosa, dusubire inyuma turebe abantu twagiye tuzirika kubera amagambo yacu, kubera kamere, kubera kavukire, kubera bya bindi byose twabayemo. Usubire inyuma usange mwene so, usange umuvandimwe, usange umuturanyi, mwaturirane ibyaha ngo kugira ngo mukizwe. Haleluya. Nuko ngo nimumara gukizwa, nimumara kwaturirana bya bindi mwagiranye ho ibibazo, nibwo uzabona gusenga amasengesho yawe akumvikana. Hari irindi jambo nuko ntajya mu bintu byinshi, ndashaka gutanga ubuhamya. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira imbere y'Uwiteka. Nicyo cyatumye na Yakobo avuga ngo mubanze mwaturirana ibyaha byanyu, nimumara kubyaturirana mukizwe. Hanyuma nimumara gukizwa mube intungane cyangwa se abakiranutsi. Nimumara kuba abakiranutsi musenge kandi musengane umwete. Imana ibahe umugisha. Iyo nsomye iri jambo rituma numva nshaka gusenga cyane, rituma numva nshaka kuba mu masengesho, rituma numva ubuzima bwanjye bwose nahora nsenga, mbega nkasenga full time nta kindi kintu kindi numva nanganya no gusenga. Yesu abahe umugisha. Hanyuma rero bene data nshuti bakundwa, musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Kandi iri jambo riratubwiye ngo mwaturirane ibyaha byanyu, namurangiza kwaturana mu muntu uko mukizwa. Hanyuma mwibuke ko gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Bishatse kuvuga rero ngo mugire umwete mu gusenga. Niba uri umukiranutsi ukaba warakijijwe, ugira umwete mu gusenga.
reka rero mbabwire mbere yo gusenga aho narindi kugira ngo ngere kuri uru rwego rwo kuba umuvugabutumwa kuba umunyamasengesho kuba umukozi w'Imana kwitwa umwana w'Imana ntabwo ariko navutse navutse nsanga iwacu ngira ngo iwacu nta nidini bagiraga ngira ngo nta nidini bagiraga kuko ntabwo nigeze naribatirijwe mu katolike kwa kundi twajyaga kwiga gatigisimu tugeze mu mwaka wa gatandatu primeri iyo wabaga wararengeje iyo myaka utarabatizwa iwanyu batarakubatirishije cyo gihe batwitaga abapagani noneho rero nakuze mbona iwacu nta ujya mu misa banyogokuru nabo bajyaga mu misa ngira ngo kwari nko kwiyerurutsa kuko baraterekeraga ndumva ubwo urumva bariyerurutsaga barangiza guterekera bakajya no mu misa hari hari ikintu bita kubandwa ndabizi mama yajyaga abandwa nyogokuru yajyaga abandwa n'abandi ba mama n'abandi bantu n'abakecuru bakajya twari dufite insina nyinshi z'umukara bakajya munsi n'abambaye utuntu tw'uducocera ukuntu dusataguye mana yanjye ibyo bintu nabimenye nkuze ariko bene ibyo bintu byose bigenda bitugiraho ingaruka bene data niyo mpamvu dukwiriye gusenga ubudasiba kandi tugasengesha umwuka iteka kandi tugasenga dukijijwe noneho barangiza nyine ku cyumweru bakajya mu misa papa rero yanywaga inzoga cyane noneho akabatangirira ku nyine ahantu twari dutuye ku makabari akabatangira akabwira mama we akamubwira ati mama ibyo bintu byo kujya gusenga nibintu warayikoze byihorere ngo ino nkugurira gacupa ndagira ngo mbwire abantu nyine bumva umuryango naturutsemo nawe ubwe akabigaya kandi adakijijwe akamubwira ati ngo ino nkugurira gacupa ubundi wiyicarire winywere twitahire we kurushywa n'ubusa ujya gukora mu jisho ry'Imana ngira ngo papa yarazi ivanjira hari nuko ariko ndashimira Imana y'amaboko ndashimira Imana itarobanura abantu ku butoni ndashimira Imana yagiye kuntarura iyo muri uwo muryango umeze gutyo ndayishimira ikampagakiza hanyuma rero nakuriye muri uwo muryango ngeze mu wa gatandatu ndabatizwa muri katolike ndanakomezwa hanyuma nyine nkajya mpazwa urumva ubwo njyewe nari mbaye umukristo w'igitangaza mu muryango nari mbaye cyane umukatolike babyita guhazwa nkafata ukaristiya nyine kwa kundi muyifata neza kandi numvaga binshimishije nabayeho n'umureji yo Maria mba sinibuka cyane imoso yajyaga hejuru akaba ariyo bashyiraho ariko Imana ikura kure haleluya nta hantu Imana itagukura nta n'ahantu Imana itakugeza nta hantu habi Imana itagukura nta n'ahantu heza Imana itakugeza kandi mbwire bene data n'ukuri mukunde gusenga Imana n'urukundo Imana n'urukundo ikiza kureba kuri iyo kavukire uyu munsi simba ndi umuvugabutumwa ntago bishoboka nihutishe kuko muhamya ngira ubuhamya bwinshi bw'ibice byinshi ngira ubuhamya bw'ubwo buzima nabayemo bwo kuvukira mu iyo miryango ngira ubuhamya bw'urushako ngira ubuhamya bwo mu ishuri ngira ubuhamya bwo mu ntambara ngira ubuhamya bwinshi cyane reka nkomereze rero muri uyu muhamagaro aho Imana yanku hariho agakorasi nuko banyihanganire ndirimba ijwi rya 400 ariko ningera mu ijuru nzaririmba ijwi ryiza iry'Imana izaririmba niryo nanjye nzaba ndi kuririmba nicyo kimfasha na oya iry'Imana nanjye iryo niryo nzaririmba ariko bo ngo buturi mwese ngira ngo ni nk'irya 400 ndirimba hari umuntu wahimbye agakorasi ndamukunda cyane Imana ijye muha umugisha yaravuze ngo urantangaza Yesu we urantangaza ukura umuntu muri puberi ukamuhindura ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika urantangaza Yesu we urantangaza reka turekera tutaza no guhanurira kuri kamera urantangaza Yesu we haleluya
ukuri umuntu muri pubere ukabahindura ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika urantangaza Yesu we urantangaza haleluya mba numva nshimye Imana aho yankuye urumva nakuriye muri uwo muryango hanyuma genocide iraba reka nihute cyane genocide yabaye mfite imyaka 17 urumva nari umukobwa mukuru ibyo naboneye mu ishuri ibyo nahure nabyo mu mashuri reka tubyihorere byiringaniza n'ibindi reka tubyihorere uko umuntu yatsindaga ntagende yitwa hakagenda undi muntu yitwa amazina ya wawe undi naye ababyeyi bagahinduraho nk'inyuguti imwe cyangwa bakongeraho kandi kantu gatoya kugira ngo ibyabo bicemo hanyuma reka ibyo mbireke ibyo tuzagira umwanya wundi wo kubivugaho hanyuma genocide irangije kuba nabaye umukobwa w'umurakari semvuge ngo iki nari urabona ko ijambo ry'Imana rivuga ngo imibiri yacu n'urusengero rw'umwuka wera njye w'icyo gihe nari icumbi rya Satani kandi Satani mukuru atari ukuvuga ngo baba dayimoni oya njye ntekereza ko ari Lusofero wari undimo ntago sinzi nigeze mbona mukuru umwe afite ihembe rimwe wongera ngo yari suriye tona captain commander azafite nk'atatu karefte nante aho ngaho gafite nk'abiri umuyobozi yari afite kinubi undafite urukero undafite ifuni yewe ari kumva ahantu Imana yadukuye haleluya noneho lega tugaruke nyuma genocide imaze kuba umukobwa mubi n'ibikomere urumva bwa buzima nakuriyemo bwo kubandwa no guterekera urumva twanywaga n'inzoga kuko jyewe nagize imyaka 7 papa antuma gusogongera ku bibindi nk'icumi nkamenya urwagwa ruryoshye ruhoze ruhiye neza ndi bushyire papa urumva njye nari umunywi himbwira abantu ngo nkiri umukobwa ndi umukobwa w'imyaka 17 16 18 njyewe nanywaga nka primus nk'eshanu urumva rero genocide imaze kuba noneho ikintu cyabaye reka mvuge ngo nararomoye kandi ubwo ubusinzi buba bugendana n'ubusambanyi nta Yesu yankuye kuri mbwira abantu ngo nta hantu Imana itagukura wowe uri gukora ibyaha ugashaka kubyihana bikakunanira hamagara Yesu araguha imbaraga nanjye yaranshoboje haleluya nyuma rero nari umukobwa w'amahane witwara nk'abagabo witwara navuga reka mbivuge gutyo nari nk'igishega nari igishegabo niko babyita mu kinyarwanda cyiza nari igishegabo hanyuma tuza kwimuka ahantu twari twarabaye twabaga kubera aho genocide yadusanze tujya gutura mu mujyi w'iwacu ikamembe ngeze ikamembe noneho nyine njya ku isoko ikamembe ni muri cyahoze ari cyangugu noneho rero ni rusizi noneho rero nanywaga inzoga icyo gihe noneho ntangira no gukorera amafaranga urumva icyo gihe twari mu ntsinzi twatangaga intsinzi twari twibereye mu bagabo mu basirikari tuvuga tuti basaza bacu nimwe mwaturokoye muze umubwira uti rwose ariko ndashimira Yesu amenyo yanjye ni mazima na wankubita icupa mu kabari nta burwayi bundi nakuyemo uyu munsi ndi muzima ndashimira Imana iyandinze icyo gihe ntayizi ntanayitekereza ntashaka no kuyumva ntashaka no kuyitekereza ariko yo umugambi wayo kansingira ukamfata nawe ahura umugambi w'Imana uzagufata humura umugambi w'Imana uzagufata humura ubwo noneho twageze aho mu mucuruzi mu cora babyita gucora cyangwa se gukora fraude afrodere twambuka muri Kongo twiba abakongomani nari umujura karite ya mbere ngo ngwiki nari umujura ku rwego rwo hejuru kandi njyewe sinakoraga mu mifuka ntabona gukorera iki mu mufuka naragusekera gukayanzanira wari umeze nk'abatubuzi bari umva abatubuzi ubu narabibasiye ubu ndashaka gukora ibiganiro byo bivuga ku batubuzi ndimuka mu Rwanda wena subire mu mahanga ho sinarinzi ko abantu biba abantu bakanuye bene ni make ariyo n'abatubuzi abatubuzi b'iki gihe bo mu nzu y'Imana bakubwira ati mpereza 300,000 nguhesha umugisha aba narabamenye
zana ituro ribyibushye nkugire ku musozi kugusengera haleluya abo nzabavugaho bantu b'Imana mwige gusenga kugira ngo umwuka w'Imana bane namwe umwuka w'Imana nazaba ari kumwe nawe nta mutubuzi uzagutuburira nta muhanuzi w'ibinyoma muzahura nabwo bishoboka kuko umwuka w'Imana utuye muri twebwe yikiranya n'umuhanuzi umwuka akajya kubwira ngo ye ye ariko iyo utangiye gushidikanya ariko buriya n'Imana ibimbwiye ucunge sana reka tugaruka ko nakari gaciyemo uvuze ibintu nabonye abona saze mu giterane akajya huha abantu ngufu izina rya Yesu abantu baragwa imbere yanjye n'abashumba baragwa ampuke nabwe ntikwa Yesu ntago duhuha amina ngo ariko wewe ngufite umutima uremereye umva nturoroshye Yesu agukorera amina ujye huha abantu umva abantu b'Imana bamenye ubwenge bige gusenga musengesha umwuka iteka ikindi kandi Yakobo yatubwiye ngo gusenga kumukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete hanyuma rero muri ubwo butubuzi nari ndimo muri byo bibazo nari umwe scrojanti narakubeshya beshyaga nari nzi kuvuga neza nari nzi kwisobanura nari nzi gusobanura amagambo ukampereza imari ukampa imifuka ijana y'isukari nka kwishyura 70 watera amahane nka kuburanya kandi nka gutsinda abahungu banje abakarani banje bayinyujije hirya nari mfite uko ndi bubagenze murumva Yesu ahantu akura ubwo byumvikana nari umusinzi nari umusambanyi nari umujura nari umwesikoro ku buryo nta mana nari nkeneye nari mfite amafaranga ayo mafaranga yose naracuruzaga nkayajyana mu kabari nkavuga naricaraga nkavuga ati nkabwira nyiri kabari ati we aba bantu bose nta muntu n'umwe nshaka muri aka kabari izo nzoga zose ndaziguze nkazinywa nanywaga mitsingi 11 nkashyiramo Uganda warage nkenye nkashyiramo inzoga ya twakuraga muri Congo iva mu biti yitwa kapita mbere bayita marira y'intare byose mwe murabizi uyu munsi barakubeshesha harya ni ngo zaje ubu ngo nitwa zatunuri ngo numumanura jipo ngo ni ibiki ngo za sinzi ibiki umva reka mbabwire Yesu Kristo naza nubwo waba waranywe icupa rimwe azaza ukirinywa azagusiga Imana reka nihute ibyo bintu nabibayemo imyaka n'imyaka nambere nari mbyibushyemo nambere nari mbyibushyemo nari umukobwa ubyibushye wiyezi ko ndi mwiza barambiraga ngo nseka neza ngo mfite ijosi ryiza ngo nuko ariko nari mfite intenge yo kugira utwiso dutoya nazi kuyatereka ubwo ngiye ndi umunyamahane nararwanaga icyo gihe iyo namaraga gusinda nararwanaga umuntu yavugaga gato nkabana gukubisa vide nkagupakira imodoka nkakujyana kwa muganga nta hantu wari kundega ahantu wari kundega nabaganziranye na umupolisi mukuru nabaganziranye n'umusirikari mukuru nabaganziranye n'abayobozi bakuru nabaganzwe nari umustari mu byaha ubu ndashaka kuba umustari mu bintu by'Imana ndashaka kuba umustari mu bintu byo ndashaka kuba umustari mwivuga butumwa kandi ubutumwa bwiza mujye mumenya gutandukanya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo n'ubutumwa bwiza bw'abantu njyewe rero ndi umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo mvuga ko Yesu Kristo yapfuye akazuka akajya mu ijuru kandi akaba agiye kugaruka gutwara itorero haleluya ndumva nshaka kuba umustari haleluya wa Yesu Kristo amen Yesu akamamara muri jyewe ndumva mfashijwe ejo bune nabwiye umuntu ni jyewe haramaze njya numva ngo abaniga ngo abajyama kandi jyewe uwambatiza umuniga ariko nkajya niga satani n'abadayimoni nkajya maniga nkitwa umuniga wa Yesu nkajya niga dayimoni na satani yo Imana ishimwe hanyuma muri ibyo byaha reka mbyihutishe muri ibyo byaha bingana gutyo nzagaruka nzajya ngenda ntanga uduce duce cyangwa mbasobanurire buri kantu uburyo nasindaga vuga ubusambanyi nakoze ku busambanyi buratandukanye ubusinzi buratandukanye ubujura buratandukanye tuzagenda tubisobanurira abantu hanyuma Imana ingirira neza umunsi umwe rero nanyweye natashye mfashe gutya ngo zitameneka hari ukuntu ubu fata gutya wujuje ukagenda
iwacu habaga igicaniro cy'inzoga. Iwacu habaga igicaniro cy'inzoga n'amahane no kurwana. Mana warantabaye warakoze. Icyo gihe umunsi umwe ndabyibuka ku itariki 26 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2000. Nta hanujuje. Neza mfashe ngo zitameneka. Kandi ubwo nabaga mpumirije ijisho rimwe irindi rikanuye. Ubwo guhura nanjye yahuraga nanjye uri umurokore wabaga ugatoye. Nta murokore wavugaga ibi ngibi bavuga ngo abantu ngo barajya kubwiriza abandi ngo barajya kugira gute narakubwiraga nti mbabarira. Sinjya mvanga ibintu njyewe ndi mu isi yanjye nawe guma mu isi yawe. Imana ikuntumaho yarambuze cyangwa yananiwe kumbwira irantinya se izazi nyibwirire. Ariko ndababwiza ukuri utaranigwa garamye agira ngo ijuru riba hafi. Umunsi natashye nanyweye. Ndyamye hari nka 5 z'ijoro. Umwaka w'2000. Ndaryama ngiye kumva numva ijwi mu gikuta. Ese ubwo gikuta mvuga twagiraga iyihe? Inzu y'ibyatsi ifite urugi rushwanyaguritse muri ayo mafaranga yose mwumva ibya Satani. Sinigeraga ntekereza no gusanura inzu cyangwa ngo nubake inzu muri ayo mafaranga. Narayanyweraga agashira nkajya gushaka andi. Mana we ariya naya mabati ariya ni meza twebwe byari ibyatsi yari kigonyi bya bindi biti bigonyi ariko Yesu ni mwiza. Nta nubwo nigeraga mvuga ngo nibura sanure cyangwa ngure n'amabati angahe nubake ibya Satani arabiguha hanyuma gafite n'inzira abinyuzamo abitwara. Abantu benshi mukavuga ngo mudusengere ngo inyatsi ngo mudusengere ikireka da ibyahubamo nibyo bigutera inyatsi nibyo bijyana amafaranga yawe. Hanyuma uwo munsi rero ndaryama nka 5 ijwi rivugira mu gikuta rirahamagara ngo yewe nyiraguhirwa we ndashiduka shidutse mbaza mama na barumuna banje ntese umuntu mpamagaye muramwumvishe batebwo wanyweye genda. Ariko Imana iguhamagara uri wenyine ivuga ijwi ryayo ukaryumva uri wenyine niyo waba uri mu bandi bantu benshi niyo waba uryamanye n'abantu benshi niyo waba ugendana n'abantu benshi mu modoka iyo Imana ivuze wowe wumva ijwi ryayo wenyine. Imana iguhamagara uri wenyine. Ijwi rimpamagara bwa kabiri ndaryihorera ndongera ndisinziriza rirongera rimpamagara bwa gatatu riti nyiraguhirwa we ndagushaka. Navuga tubu ni babarozi bahangaha agace twari dutuyemo agace tuvukamo kabamwe abarozi we mana yanjye barya bashobora no kubucuruza ku manywa n'ubu n'umurozi umpamagaye kubera bwa bushegabo n'amahane. Sinavuze ngo aranandoga cyangwa aranamfata ngo numve ngize ubwoba nafashe umuhoro ndasohoka nzenguruka inzu mbura umuntu kuko iwacu nta muhungu twagiraga genocide yari yarabatwaye nyine ninge wari mukuru mu rugo nari nk'umugabo ndi nk'umugore ndi nk'umwana be ibintu byose nicyo cyatumaga ngira ngo ahari mba nk'igishegabo ariko nta n'impamvu yo gukora ibyaha ntayo. Noneho ngarutse kuryama iryajwi rirongera rirampamagara ndaribwira nti ariko giye ko ndagati kateretswe n'Imana kadahungabanywa n'imiyaga wa murozi we niba uri n'umupfumu uranshaka wicyo urashaka iki. Ijwi ry'Uwiteka rivuga n'imbaraga ntashobora gusobanura kuri kamera. N'uyu munsi iyo ngibutse mu mubiri wanjye hahinda umushyitsi nkumva mpinze umushyitsi. Yee njya nibuka ukuntu Abisiraheli babwiye Mose ngo tujyane kureba Imana ujye uvugana nawe reka natwe tuvugane nayo. Bakihagera inkuba zirakubita imirabyo irarasa ati Mose subira ni utaranigwa garamye agira ngo ijuru riba hafi ngo hengwa ngo abahanuzi babaye abahanuzi b'ibinyoma ngo abapasiteri rerere ndabizi ko bariho abo b'ibinyoma bariho ariko nabo kuri bariho abapasiteri b'ukuri bariho abahanuzi b'ukuri bariho abakristo b'ukuri bariho abashumba b'ukuri bariho haleluya abavuga butumwa b'ukuri bariho Imana ishimwe. Ijwi rirambwira ngo nduwiteka uhereye nona ndagushaka mu nzu yanjye kugeza upfuye. Reka mbabwire za nzoga nari nanyweye sinamenye naho zinyuze naratenguwe mpinda umushyitsi
mu izina rya Yesu byo mbyibutse n'ubumba numva nka mikoro igiye nko kuncika ndatengurwa nkajya niterura nkazamuka nkikoza mu kirere nkongera nkiceka ku buriri noneho nkabwira abana bo mu rugo barumuna banje ati ni mungereka amavarisi bangereka amavarisi bangereka imyenda yose bangereka ngira ngo bari hafi no kuzana inkono zibumba bakanshiraho ariko byose nkabitera hejuru nkitera hejuru kugeza igihe umutima wanje Imani wemereje ndavuga ngo mana niba ari wowe umpamagaye nukuri ndemeye basi reka kunyica nzajya mu rusengero ntinazinduka yo ndetse nuko Imana yampamagaye Imana mu gitondo ubwo nahereye aho mvugira mu ndimi mu byukuri sinari kumenya ngo ni indimi cyangwa ni inzoga kuko nari natashye nanyweye sinari kumenya ngo ndi mu ndimi sinari kumenya ngo ndi mu mwuka sinari kumenya ngo nasinze mama we yagize ubwoba aravuga ati mwana wanjye arapfuye ati nsanzwe mfusha bangana gutyo ubuyu na waragiye atangira kurira ati bamuroze ati sunda sigara niki ariko ni Imana yari impamagaye haleluya ndangije ndavuga ndandika mfata amakayi ndandika n'ubungira amakayi nkane nanditse muri iryo joro ndandika mwana wanjye uranyemereye ndakubabariye nzakugirira neza n'ibindi bintu byinshi ndandika amakayi ndaruha mpanurira barumuna banjye mpanurira mama muri iryo joro ntabwo narinzi ngo ndi guhanura ntabyo narinzi rwose bwakeye mu gitondo saa kumi n'igice niho niba tureye iwacu yatangiraga hari umugore wari utuye ku rusengero avuza ingoma urumva sinavuga ngo ndabyuka ntabwo nari naryamye ntabwo nigeze ndyama ibitangaza ni nko kubona ahubwo rusefero yinjiye mu ijuru bari bazi se ko nakijijwe ko Imana yampamagaye nijoro ninjira mu rusengero umva ibintu byambayeho mu rusengero bakozi b'Imana nimuzajya mubona umuntu aje mu rusengero nimukajye munoshana ko mushobora kumusubizayo naratungutse abanyamwuka bati kwa jina la Yesu zote binite mu izina rya Yesu abadayimoni bashye satani utsindwe kuko bari babizi ko ndimo shitani ntabwo nabarenganya bene data nukuri inshuti z'umusaraba ntabwo nari kubarenganya bavugaga ibyo babonye kuko bari babizi ko ndwana baravugaga bati noneho uyu mugore aje kudukubitana no mu rusengero ndinjira kubera icyo navuganye n'Imana n'ubwoba nakwagutitira ndagenda nicara hirya mu nguni ngicecekera mbwira Imana ngo mana umbabarire sinzasubire ku nzoga kuko ibindi byose nashoboraga kubireka kuko muri ayo mahane ntago nasambanaga nigurisha gutya ku muhanda nabaga afite nka boyfriend ahantu umuntu umwe kandi iyo wabaga utari ikirara ntago twabanaga iyo wagura umugore w'umugabo nkabimenya naragukubitaga nkagushorera nkagushyira umugore wawe nkavuga ati iki gicucu cy'umugabo wawe gifate kizongere kugaruka iwanjye abagore barankundaga muri ibyo bintu kuko nta mugabo wabandi natwaye nabanzaga guperereza niba uri ikirara kigenzi cyanjye mana yanjye nta handi Imana itagukura nta naho itakugeza niyo ntego y'ubuhamya ndetse nubwo tuvuga iby'ibyaha hari n'ubundi buhamya ngira bwo maze kugera muri Kristo iby'Imana yakoze uburyo Imana izamura umuntu uburyo Imana igukura mu mukungugu ikakuzamurika kwicazanya n'ibikomangoma nta handi Imana itagukura ntaho itakugeza mwene data birangira rero mu rusengero uko byagenze reka nihutishe cyane n'ibirebire tuzagenda tuvunagura ariko reka ngere buryo nageze mu rusengero baranoshana bati araje satani asiterana kubitwa ungimbere mani sumba byose ngendo munya baranoshana bamwe ndetse babanyabwoba bakanyura mu wundi muryango bagasohoka bagahita bataha kuko bari babizi ko ndi umugome bari babizi ko ndi inkoroshanyi bari bazi ko ndi mubi nari umustari muri ibyo byaha nari nambaye umwambaro mubi nambaye umwambaro wa satani nambaye umwambaro w'abadayimoni nari nambaye umwambaro mubi satani nta kindi guhusibye kukwambika isura mbi nta kindi guhemba birangira rero ndicarira ndabihorera
ariko uwo munsi ndasenga ndataha no kuwundi munsi ndagaruka ndasenga ndataha no kuwundi munsi mari minsi 5 ntasomye ku nzoga aravuga bati yakirirwe nange ubwanje nahise mvuga ngo mana kurenza umunsi umwe ntanwe ku nzoga ha navuga ati mwami Yesu narakijijwe ku munsi wa 5 rero ndagenda negera umudamu umwe wavuzaga ingoma mu rusengero ndamubwira nti nta hantu wanjyana gusenga arambwira ati nari ngiye guhinga nari ngiye gutera ntabwo ari mu materaniro tujye mu cyumba ati ndagutwara bantwara ahantu hari icyumba cyabaga kirimo nk'abantu nka 300 hari ububyutsi icyo gihe bukomeye cyane kandi abantu banezezwaga nuko umuntu yihanye muri icyo cyumba ngezemo nicara ku ntebe ibyo kwicara ku kirago cyangwa kumukeka ntabyo narinzi nicara ku ntebe ariko ntangira kurira reka mbabwire ikikumenyesha ko wihannye ibyaha bikemera nuko umwuka wera aguha ubabara umubabaro wa byabya utangira kwibuka ububi utangira kubona ko ari bibi ifoto ya byabyaha ikajinza mu maso impapuro zindega zikajya zibumbura zihindagura yewe abawe ndarira mfata igitenge igipande kimwe cy'igitenge cyuzura marira nkajya nkamura ndarira mbwira Imana ngo mana ese ubu basi urambabarira naho napfuye umunsi ariko basi wambabariye reka mbabwira Imana n'inyembabazi mvuga Imana y'imbabazi nabonye mvuga Imana y'urukundo nabonye mvuga Imana ishobora byose nabonye haleluya ndangije ndarira cyane groupe rero yasengeraga abantu iraza iravuga ngo noneho rero ngo tugiye kubanza kwatura no kwihana kugira ngo tubone uko dusenga ubu ngo buho ngira ngo nta munyamasengesho ukihanisha abantu mumbabare ntimuntera amabuye rwose byo mvuze niko kuri ntimukivuga ku byaha ntimukivuga ku bicumuro by'abantu ngo mudakanga rutendere mutabura bitanu cyangwa mukabura ibyo babemereye njyewe nyagira umuntu uzanyishyurira atikeye nibaze ko afite icyaha kuko ndakikubwira ngataha nkakubwira kira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza n'ese ibyo ngusengera bitazasohora niba amasengesho umunyabyaha hari kizira imbere y'Uwiteka urumva ibyo tubahanurira bizasohora reka ngarukira aho ngako nagaciyemo byarangiye abantu binjiye batangiye kwinjira mita mvuze induru ntiye baba we Groupe yinjiye mbona umuriro mbona amacumu mbona bamarayika mbona umucyo mvuze induru ndavuga nti Mana yanjye we mbabarira natatse mvuga ngo Mana mbabarira Mana yanjye mbabarira ntabwo nzongera gusinda sinzongera gusambana sinzongera kurwana sinzongera kubesha sinzongera gutukana ye baba we ndarira none abayobozi b'icyumba baburi cyo bakora bamvana mu bantu benshi banjyana ku ruhande mu kindi cyumba kuko hari mu rugo rw'umuntu ariko ufite igisaro kinini yakoze nk'akasare gatoya gihurutuye ari barindwi banteraniraho banteraniyeho barasenga baransengera barampanurira barambwira ngo Imana ivuganye nawe ngo ndakubabariye Imana ibisubiramo inshuro zirindwi Imana irambwira ngo ngushyiriyeho imbabazi zihoraho nk'izo nahaye Dawidi ye noneho zandimi zamfashe cya gihe ninjoro zirongera ziragaruka niho namenyeye ko ari umwuka wera zigarutse ndongera nanjye nduzuzwa mvugira mu ndimi ntangira kuvugira mu ndimi no guhanura baranshecekesha kuko bo bari bakuru mu buhanuzi hanyuma Imana ivugana nanjye ndagira ngo mbabwire ngo sinasubiye muri cya cyumba muri rya teraniro rya babandi nari nagumyaho nasohote niruka ndataha nari sohoke ndiruka kandi kwa kundi gukuramo kwa kundi umuntu yiruka nkazamura amajipo n'igitenge nkazamura nkiruka narinzi kwiruka kubera iwacu nari naragenze mu misozi narinzi kwiruka ndiruka nkagenda mvuga niho nahimbiye akaririmbo mu nzira muri ibyo bintu by'umwuka nkajya mvuga ngo Imana yangereye ibambe Imana yangereye ibambe haleluya nkagenda nkapfukama mu nzira mu muhanda nkashyira amaboko hejuru nkavuga nti Mana we na bwa businzi wabumbabariye na bwa busambanyi wabumbabariye Mana yanjye buse nzagukorera iki ese ubu witwa nde se nkwite nde ubu se bizagenda gute nzaba he nkongera Imana nkiruka kugeza ubwo nageze muri karitsiye y'iwacu
muri ya makabari nanyweragamo inzoga ntangira kuvuga ubutumwa ntiwivuga ubutumwa ryatangiriye mpagarara ku makabari no ku kibuga ndavuga nti yemwe mwabasinzi n'abasamba nyimwe umuriro w'Uwiteka uzabatwika nti ngeweho mwambuze nagiye ntubishaka naza nkurikire n'icyicaro cyanjye kirimo ubusa nti Satani ntazongera kumfata nti yemwe mwabasa bose bagasohoka bakareba bati yo TDC buriya yagiye gupfa yo tibiriya ni kuri yapfa ni kuri yabapfa buriya bati yasambanye nabagabije janiye iyijana burira mu ariko ndashimira Imana yari impamagaye haleluya kandi ndayishimira ko ntasubiye inyuma kuvuwa munsi kugera uyu munsi reka ndekera hanga reka ndekera mbabwiye uko nabaye muri ibyo bintu n'uburyo nakijijwe ubutaha nzababwira imbaraga z'amasengesho n'uburyo natangiye gusenga Yesu abaho umugisha ariko mwibuke rya jambo gusenga k'umukiranutsi gukingura ijuru ndetse gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi ariko yasenganye umwete nanjye cyo giye nashyizeho umwete guhera uwo munsi natangiriye ku masengesho y'itatu sek amen mbwira ima nta sinigeze mbwira Imana ngo impigitenge ndumva gaturika nanyira senze itatu itatu niyereza ubusa nta namazi yo kumugeza urumva Imana impa imbaraga Imana iranshoboza suko ibyaha bitanyitambitse suko ibibazo bitanyitambitse ariko Uwiteka kanshoboreza muri ya masengesho yo wegereye Imana nayo irakwegera yo wirukanye Satani araguhunga haleluya reka dusenge dusengere n'abantu kugira ngo Imana ibafatishe imbaraga zayo kandi ibaha imbaraga zo kunesha ikibi ibaha imbaraga zo kunesha icyaha ibaha imbaraga zo gutsinda ibigeragezo ikigeragezo urimo cyose nubwo nari muri ibyo byaha ariko hari ibigeragezo nahuraga nabyo na nyuma yaho maze gukizwa hari ibigeragezo nahuye nabyo byagiye bigenda byoroha byagiye bigenda bihunga kubera imbaraga zo gusenga Imana ibana nawe mu gusenga muri rimbyo wa 62 aravuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka n'inyenyeri ng'umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomangura ujya iburyo ushaka kureba Imana haleluya reka musengesha umwuka iteka kandi musenge kandi mukunde gusenga naho nakuye gusenga guhera uwo munsi mpamagarwa nsenga mpamagarwa n'inginga mu by'ukuri no kuvuga ubutumwa no guhanura n'ibindi byose ndabikora ariko mbikora gake nkuko nsenga kuko jyewe n'ubuzima uziko nshobora no kwicara sindye ntaniyirije nkajya mvuga ate ko se ubu nta muntu twavuganye gahunda yo gusengara ibiryo nkabireka nti hatagira uwo nicira gahunda n'ubuzima gusenga n'ubuzima gusenga bikingura ijuru gusenga bimara intimba gusenga byomora ibikomere wowe ufite ibikomere nzababwira ukuntu rushako rwambereye rubi wowe ufite ibikomere gusenga bivura ibikomere wowe urugo ruri kunanira gusenga byubaka urugo haleluya Imana ishimwe wowe umuryango wataye gusenga bigarura umuryango ukakugarukira mukumvikana Imana ibaho umugisha mana yacu turagushimiye izina ryawe nirishyirwe hejuru izina rya Yesu rishimwe haleluya jambo ryawe nukuri riravuga ngo kuko uburakari bwawe ari ubw'akanya gato wari ku rukundo rwawe ruzana ubugingo ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga turagushimiye kwaba bagenzi kwaba abantu bawe nubwo bari mu byaha bitandukanye nubwo bari mu bibazo bitandukanye nubwo gukizwa bibananira nubwo bananiwe gukuraho kamere zabo kandi bitirirwa izina ryawe turabasabiye izina rya Yesu rishimwe turagushimiye rero mana umuntu wese uzarebe iki kiganiro turamusengeye tumusabiye umugisha umuntu wese uzumva ubutumwa buzagira imbaraga zo kumukiza yaba arwaye azakire yaba afite ibibazo azasubizwe icyubahiro kikugarukire urakoze ko wumva kwinginga tubyambaje dutyo twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ishimwe ndumva nshaka gukurira Imana ubwacu amina harakaririmbo karimo kanzamuka kaska tumuka wera anturamo Imana yabamenye kera Imana yabamenye kera cyane amenye kera Imana yabamenye kera ababyeyi yatumenye kera Imana yatumenye kera cyane Imana yabamenye kera
Imana yatumenye kera aiwa bayikorera yabamenye kera ishimwe yabamenye kera cyane Imana yabamenye kera Imana yabamenye kera aiwa Imana yatumenye kera cyane Imana yatumenye Ai Imana yatumenye kera cyane Imana yatumenye kera cyane